Yeah. Hello, my name is Niza Tureka Didier, aka Didier Touch. I'm a musician and music producer here in Brussels. I want to show you guys how I do my work. First of all, the client comes with an idea. No. Together we develop it. We always start by a melody, then the beat, and after the arrangement. Akonga ko kabisa ukumva ko aho ngaho gutyo bitangiye bima nizo ngumva abantu gufituraje mo kabisa neza Nakubita kuva indirimbo yose no ni intro gusa ugakubita muri intro ahantu hatoya nyine bira acoustic biri na ya bingo ukuntu ya rasta man hari igihe njandi basaye ese ibi byo bizashira ryari ngo nongere mbona amahora hagije ubundi ngewe nitwa Ras Kayaga abantu bamenyereye ku izina rya Maguru. Nkaba nkora music, akazi kanjye ni ukwandika indirimbo, nandika indirimbo, nkakora na melody, namara gukora melody nkegera abagenzi banjye dukorana mu itsinda ry'imisozi igihumbi, ngahamagara Christian, ngahamagara na Didier. Urebye nibo bandi hafi cyane kurusha abandi, noneho nkabaha melody mba nabonye, mba nakoze, nkababwira n'amagambo mba nabonye, tukagerageza gufatikanya. Nibyo umwe bikabukwezi imyaka nayigaca wongireba. Yeah man, Rasta ni gutyo man. Yeah. Hey, what's up? My name is Christian Ginishuti. I'm a drummer in this group, the I-1000. Now we are working on a song by Ras Kayaga. My task here is about giving the beat to the song. Then we proceed with the beat and we record. Nakomeje kwiyumvira mu mutima wanjye, maze ubwo ndicara ndibaza amaherezo y'ibyo mbona, ku nzangano z'urudaca n'intambara zidashira. Kambere ikintu kinini, maze ubwibara ry'uruhu ndetse n'ururimi, ibyo nabyo bikambera ikibazo, maze ubw'imyaka ikaza ndetse ubw'indi igataha, ngo dutegereje umutuzo ku bantu, ye baba we aha. Indirimbo rero tumaze gukora idufashe nk'isaha yose, kuko twabanje kumva melody njyewe na Didier producer, tumaze kuyumva duhamagara Christian tumwumvisha ibyo twakoze, nawe ashyira mu bundi buhanga bwe. Nyuma rero twakoze indirimbo idufata isaha imwe yose, ariko
tuyirangije neza kandi ni indirimbo buri muntu wese ashobora kumva ikamugwa neza ku mutima na message ifite ubutumwa iri gutanga n'akazi keza karakazi keza gashimishije akazi katugwa ku mutima. Nanjye ndagusaba umutuzo uhagije mu mutima wanjye kuko nge naje gusanga bisi ari ntawo bamba. Nanjye ndagusaba umutuzo uhagije mu mutima wanjye kuko nge naje gusanga bisi